wese kuri ayo mazi. Wa mugore mwahuriye kwiriba yarafite umuruho mwinshi. Nk'imiriho imwe tugendana. Ubuzima bwari bwaramushobeye. Kuko yari yarashakiye igisubizo mu gushaka abagabo batandukanye. Yagendanaga isoni n'ikimwaro. Yazaga kuvoma ku masaha y'izuba ryinshi, abandi bantu batavoma, abandi bagore batavoma. Ariko uramubwira ngo yaba aruzi gusabya amazi, ngo nawe ube umusabya amazi, akaguha amazi y'ubugingo, amazi amara inyota. Ese watunyweshaho nanone uyu mugoroba mwami? Imiruho twikoreye ikatuvaho, gushoberwa tugendana bikatuvaho, kubunza umutima bikadukurwaho uyu mugoroba. Twaje guhura nawe, ni wowe dushaka mwami w'abantu. Ongera udusogongeze kuri ayo mazi. Reka yongera dudubize muri iyi sare, ni wowe dushaka nyaguhora ku ngoma. Reka buri muhungu na buri mukobwa wawe, reka buri mwana wawe uri hano mwami, wongera umuye kunywera kuri ayo mazi. Imiruho ikurwe ku bitugu bye. Ibimuriza n'ibimunaniye n'ibimushobeye n'ibyo adafite igisubizo bikurwe ku bitugu bye. Reka tubyamburwe nk'uko umuntu akurwaho igikote kiremereye. Reka tubiture ku birenge byawe mwami w'aba. Zaburi nshya. Niwe mwami wenyine watinyutse guhamagara abarushye n'abaremerewe. Ntabwo dufite isoni zo kubwira ngo turi iteraniro ry'abantu barushye bakeneye muri wowe ikiruhuko mwami w'abami. Dushyize protokole zose ku ruhande nyaguhora ku ngoma. Dushyize ibyubahiro byacu ku ruhande. Dushyize amazina ku ruhande. Dushyize ibyiza dutunze ku ruhande. Tuje kukubwira ngo tukuzaniye imiruho yacu, tukuzaniye amarira yacu, tukuzaniye ibidushobeye. Kuko waratinyutse urahamagara ngo yemwe abarushye n'abaremerewe, nimusange ndabaruhura. Nta muntu n'umwe wo ku isi wifuza kugendana n'indushyi uretse wowe, niwe wenyine uzihamagara. Nta muntu n'umwe wo ku isi ukunda kubwirwa ibibazo, ibibazo, ibibazo. Amatwi yacu ajya aruha kumva ibibazo. Amatwi yacu ajya yumva abantu baturushya. Amatwi yacu mwami ajya arambirwa mwene ibyo. Ariko n'umwihariko wawe Kristo, wo n'umwihariko wawe. Uyu mugoroba tuje kukuzamurira amaboko. Uyu mugoroba tuje kugupfukamira. Uyu mugoroba tuje kugutakira. Uyu mugoroba tuje kuguhamagara. Uyu mugoroba tuje kukwambaza. Tuje nk'abambaye ubusa. Tuje nta kintu na kimwe twishingikirijeho. Tuje ntacyo twikinze. Iyo tugiye imbere y'abantu tugerageza kubikinga no kubivuga mu kinyabupfura, nuko gerageza gutondekanya amagambo ngo batadutica mu ijisho. Ariko tuje imbere yawe nk'abambaye ubusa mugoroba mwami mwiza. Tuje imbere yawe nk'abadafite ikindi kintu na kimwe bishingikirijeho. Tuje twambaye ubusa kugira ngo utwambike. Tuje ntacyo twitwaje uretse imbabazi zawe, uretse ubuntu bwawe, uretse kwishingikiriza ku neza yawe. Tukuzaniye ibyo twishe, tukuzaniye ibyo twangije, tukuzaniye ibyatunaniye, tukuzaniye ibyaduturutseho, tukuzaniye ibitaraduturutseho, tukuzaniye ibyo twisanzemo, tukuzaniye ibyo twagize mu ruhare. Byose turabizanye imbere yawe mwami. Tuje nk'abana batoya uko bigwandika mu gituza cya nyina. Baba bafite ibyondo, baba bafite ibiminyira, baba bakarabye, baba bariye batariye. Yo, uko niko tuje mwami w'abami. Uko niko tuje imbere yawe uyu mugoroba. Twishingikirije ku mbabazi zawe, ngo nizo zikubanziriza. Neza yawe igutanga imbere. Uko niko tuje. Wowe ukirisha ubupfu bw'ibibwirizwa, urwana intambara zitandukanye n'uko abantu bazirwana. Tugarutse imbere yawe tudafite isoni, tudafite ikimwaro. Kidutera kugaruka aho uri n'uko hari neza twakubonyeho. Hari andi marira uhanaguye ku maso yacu. Tugarutse kubwira ngo nayo uyu munsi yaduhanagure. Hari isoni n'ibimwaro wadukuyeho nk'umwambaro. Tugarutse kutubwira ngo dukize isoni n'ikimwaro cy'uyu munsi. Muri iri teraniro harimo abahungu n'abakobwa batarabona n'imirimo yawe. Aho bagejeje mwami babonye ari imbaraga zabo n'ubushobozi bwabo. Ariko nabo baraje mukunzi mwiza kugira ngo baremere ibihamya, kugira ngo baremere mwami ibindi bimenyetso, kugira ngo ubivugire mu mwizina, wivuge mwizina imbere yabo mwami w'abantu.
bamwe batangiranye urugendo nawe rushya, bamwe kuba batangira kugushaka ntibarabona ibitangaza n'ibimenyetso mu buzima bwa bwagiye burushaho kumanuka. Ubuzima bwabivuze hejuru, abantu barabasetse, ibihe byarabahinyuye, barabwiye ngo iyo mwana mwizeye iri hehe, irimo irakora iki, niseruka igaragare turebe. Ese wibujije ibi n'ibi, wibujije amahirwe, wabuze kwakiraho abandi baronkera ngo wabaye umurokore, ngo wakijijwe. Ibibahinyuza bibaye byinshi. Turaje Uwiteka Mana nyiringabiri joro, iri joro tuje imbere yawe mwami, tukwambaza ngo ubaremere ibihamya, ubaremere ibifatika kuko urabifite. Mfite icyo mvugiraho uyu munsi, kuko hari abantu batari kungura wangu. Hari igihe ubuzima bwari bunshobeye, urabusobanura ubushyira ku murongo. Mfite icyo mvugiraho mwami, hari abahungu n'abakobwa badafite ikintu barimo berekana mu miryango, badafite icyo babwira abagabo babo, badafite icyo babwira abagore babo, badafite icyo bereka abavandimwe, badafite icyo babwira abo basize inyuma. Aho dukwiriye gutakira, twaje kuvugira aho dukwiriye kuvugira. Ubwenge busanzwe bwatuyoboye aho gukomanga, turakomanga, tugisha inama, tureba abantu, turabigerageza kugira ngo abantu batatwita abaswa, kugira ngo natwe rimwe na rimwe tutagira ngo twarasaze cyangwa twaracanganyikiwe, twakoze ibyo abantu bakora mwami, twarakomanze kuba turusha ubushobozi. Hari aho twagishije inama, hari aho twabajije, hari aho twasengesheje, hari amataba twatambutse, hari imisozi twazamutse, ariko uyu mugoroba tuje imbere yawe mwami, wowe wenyine hagati yacu nawe, nta muntu urimo, nta wundi muntu, nta wundi mediator dukeneye. Turashaka wowe mwami. Ibyo ubwenge bwacu byashoboraga twarabigerageje, ariko uyu mugoroba tukuzamuriye amaboko, tukubwira ngo ntidushoboye, ntibyashobotse, ntibyakunze. Ubwenge bwanjye ntibwabimpesheje, ubuhanga n'ubunararibonye ntibyangejejeyo, ubwiza n'igihagararo ntibyabiduhaye. Tuje imbere yawe mwami, wowe ushobora byose, wowe ushobora byose, wowe uremukuye mu busa, wowe uhamagara ibitariho nk'ahari ibiriho, wowe ukura mu mwijima ukabeshaho, wowe ukura mu rupfu ukabeshaho. Tuje imbere yawe mwami, reka uyu mwanya ukubere umwanya wo gusenga, reka ukubere umwanya wo kuzamura ijwi, reka ukubere umwanya wo gutakira Imana mu gutaka kwawe, mu gutaka kwa benshi. Ntabwo ari uko Imana yumva ari uko turanguruye, ariko mu kurangurura ibicaniro by'amasengesho byazimye biragaruka, uburyohe bw'agakiza bwatakaye buragaruka, umunezero wo kubaho uragaruka. Ibyo watakaje by'umwuka birakugarukamo. Rangurura witinya, zamura ijwi ryawe, vugana n'Imana yawe ikwitayeho. Amaso yari kuri wowe, amatwi yari ku byo usaba. Ntabwo twitiranya ngo umugisha wawe uyobesherezi wanjye, ntabwo twitiranya ngo isengesho ryawe ryitiranye n'iryanjye, ntabwo twitiranya umuniho w'umutima wawe azi kuwutandukanya n'umuniho w'umutima wawe utaze azitandukaniro, no gusuhuza umutima kwawe bifite imvugo itandukanye mu matwi ye, n'amarira yawe afite umwihariko, nta turebera mu kivunge.
uramutse usibye hano ntitwamenya ko wanasibye ariko we suko ameze ntatubarira mu kivunge buri muntu n'uyu mwihariko niyo mpamvu nta muntu usa n'undi niyo mpamvu twaturongo two mu maso yacu tudasa niyo mpamvu imiremergo yacu idasa nubwo twabimpanga ntidusa buri muntu wese n'umwihariko buri muntu wese Imana yamuremye yamutinzeho ifite imigambi myiza ku buzima bwacu ifite imigambi myiza ku buzima bwacu inyuzwe nuko wabaho useka yishimiye ko wabaho nawe unezerewe yishimiye ko nawe wasinze utarinze gufata imiti yishimiye kutaba ku buzima bw'ibinini bya buri munsi yishimiye kugira amagara mazima yishimiye kutaha ufite icyo shiri abana bawe yishimiye ko wanezererwa uburyohe bwo hagati y'abagore n'abagabo yishimiye ko wakikizwa ukagira abantu bakwibuka nawe biramunejeje rega erega nawe nibyo akwifuriza erega nawe nibyo ashaka imigambi ye kuri twebwe ni myiza yibwira kutugirira n'amahoro si bibi suka kubaho kwawe mu mitima yumye nkuko wasezeranye hembura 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 ubuzima bwa rurimo bumucika hembura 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 zura beshaho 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 ubuzima bwa rurimo bumucika garura ibyiringiro aho byari birimo bishira nkuko wasezeranye kuko wasezeranye wasezeranye kuzura wasezeranye guhembura wasezeranye guhagurutsa wasezeranye ibitwenge wasezeranye kongera guhembura wasezeranye wasezeranye kongera gusana wasezeranye kongera guhamagara ibitariho maze bikitaba bikambara umubiri uri Imana y'amasezerano uri Imana y'amasezerano uvugura bikora uri inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo risohoze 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 fatanye kuririmba ngo n'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari imvugo yiwe ni ihame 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 tegerezo umunsi n'isa karitan ukaritaca wabikuze bizashika n'umugabo we Mugabo w'umunyakuri ibihamya birahari iyo iyo yuguruye nta mushobora kugana imvugo yiwe imvugo yiwe ihame tegereza umunsi n'isaha
mbabwire muri bimwe muri bimwe muziho sindabona icyo yavuze yavuze kimera ibyo bitera gutegereza gategereza ngo nyakuri reka dusenge shuti z'Imana ngira ngo ntiturangare ejo twanditse ibyifuzo n'abandi baracyandika ibindi ushobora no gutandika ukabifite mu mutima wawe zose ntacyo bitwaye nuko tuba turimo gusenga mu buryo bwose bwo gusenga kidutera kugaruka imbere y'Imana nuko Imana iriho nuko Imana ikora nuko Imana itabara uyu munsi dufite ibyifuzo bitandukanye ariko hano turimo abahamya ibyo bahagazemo uyu munsi mu myaka yatambutse byari amasengesho byari ibyifuzo rimwe na rimwe twanarebaga tukumva bitazashoboka bitazashoboka muri abahamya b'ibyo hari ibintu waba uhagazemo uyu munsi hari akazi waba urimo hari inzu waba utuyemo ese mushobora guhaguruka mwihangane mwihangane nunanirwa wambaye urukweto rurerure nk'urwange rukuremo uhagarare hasi mu minsi yo gusenga na protokole uri umuhamya turimo abahamya ko hari aho akazi ufite uyu munsi hari munsi wariraga utagafite ahari aho urambaye uyu munsi ariko hari iminsi wariraga udafite n'umwenda wo kwambara ahari uyu munsi warakikiye ariko hari igihe wariraga ushaka ko Imana igukikiza uyu munsi uri mu rugo warashatse ariko hari igihe wariraga ugira ngo Imana iguhe umugabo cyangwa umugore hari ibintu dufite mu myaka yatambutse byari amasengesho ibyo ni ibihamya bidutera kugaruka imbere y'Imana twiringiye ko yatugirira neza ni ibihamya kandi twakomeresha abandi batabifite Imana ni nyembabazi Imana ni nyembabazi Imana yuzuye ubuntu Imana yifuza kuduhoza amarira Imana yifuza kutugirira neza ntago yicaye ku ntebe ivuga ngo reka bumve gusa kuko igira imigambi ikanahamagara ikanahagurutsa hari ibintu bimwe na rimwe mu migambi yayo atari na satani ijya yemera ko abantu bacamo na satani arakora n'ingabo ze zirakora bashobora guhagurukira gushyira ibintu runaka ku buzima bwacu tukarwana n'ibintu ariko ibyo biroroshye bikurwaho no gusenga ariko kuko Imana ikeneye kuzaca muri wowe kugira ngo igire abandi bantu itabara hari ikintu runaka gishobora gutinda ku buzima bwawe ariko suko Imana yakwanze suko Imana yakuretse igihe nasomaga ibyifuzo ni byinshi ariko nagerageje kubisoma ni ibintu nka bikeya nabonye bitabaye ku buzima bwanjye gutinda gushaka sinatinze gushaka nashatse ndi umupagani sinatinze kubyara nahise mbyara n'ikindi nagiye kuvuga ariko usanga kuri kamera atari cyo haleluya Imana ni nziza wenda sinarwaraguritse abantu bafite indwara mu mubiri ariko ibindi byinshi iyo Imana yangira iboneka binabaramo izagutabara Imana izagukiza ikimwaro Imana izagukiza isoni Imana izakugirira neza harimo ibyifuzo byinshi byo kujya hanze ariko inshuro nyinshi gituma dusaba za viza no kujya hanze ni ubukene
ubukene burababaza gushoberwa ukabura ukabura icyo ukora ariko Imana ishobora gutanga umugisha tutagiye hari nabo yawuhabagiye abantu bose ntituzatura ino hari abazagenda ariko hari n'abazatura ino hari imisi isoni iri kimwaro byari byinshi wacu numva ashaka kuva muri iki gihugu mugabo wanjye yari yageze gukomera murabizi mujya mubyumva mbivuga kenshi ariko kuko n'umuntu wari ukomeye subira gucumbika iwacu tugatandukana tutadivorushije ajya kuba iwacu ndatekereza ndavuga ngo hari aho wahunga Imana kubwa imbabazi zayo irambwira ngo nzaguhera umugisha muri iki gihugu itabimbwira ndibaza ko mba naragiye ntabwo nari kuba ntabwo ariko nari kuba mpunze leta nari kuba mpunze ubukene gukorwa n'isoni bivuna umutima bivuna umutima ariko Imana yacu ishobora byose hari ibyago biremereye ababyeyi kurwaza ukarwaza abana bamwe bakarwara igicuri abandi bakarwara autisme bakarwara ibintu biremereye bikikubira ku mubyeyi umwe agashoberwa ariko Imana yankirije umwana igicuri yagukiriza umwana yagukiriza umwana yagukiriza umwana Imana yujuje umunezero mu mutima wanjye yabigukorera Imana yagukorera ibyo itankoreye kuko ntari imikeneye ni Imana yo kwizerwa ni Imana yo kwizerwa mu masengesho yawe yibwira uti Imana wategekeye umugisha wanjye kuba uhamenyeshe igisubizo gishobora kutaba muri visa gishobora kutaba kujya muri Amerika kuko hari abo tuvugana bariyo barushye barushye kuko Imana igira imigambi igiye kurema agahantu yakugeneye kuzaba harantu yakugeneye kuzakorera harantu yakugeneye kuzagirira umumaro hara ifite imigambi Niba bamumba ibintu byose bagenda ngo bizakora iki niko Imana ifite imigambi ku buzima bwawe niko ko mu gushoberwa shakisha visa gerageza shakisha green card hari kurenza kuva ngo Mana umugambi wawe ku buzima bwanjye nuwuhe ni hehe wanjye neye kuzagirira umugisha ijambo ry'Imana yavuga ngo niba dufite ibyo kurya n'ibyo kwambara tunyurwe nabyo ariko hari n'igihe umuntu abatabifite ntabwo Imana inezezwa nuko ejo utazi icyo uzagaburira abana bawe ntabwo Imana inezerwa nuko ubunze umutima wibaza umwenda wo kwambara ntabwo biyinejeje ntabwo ari umugome ni umubyeyi ni inshuti reka tumutakire inshuti z'Imana ikidutera kumutakira nuko tuzi kwagira neza dufite ubuhamya bw'abagabo batashye mu mago barakizwa ntaguwawe na n'Imana dufite umuhamya w'abagore bavuye muri rikeri bava mu nzoga bamenye Imana bubaka imiryango yabo dushobora kumva gahinda umwana agiramo na nyina temba ushizanaganaga n'umwana w'umukobwa ambwira ati ibindi byose ni byiza ndanezerewe mu rugo rwanjye ariko kubona mama yasinze dufite Imana ikiza dufite Imana ibohora ntagabanga inzoga bose ariko babikunda ariko satani n'umuriganya n'umugome ariko gusenga kobera kwatuma imbohe zacu zibohorwa nimureka tumutakira rumva shyira protokole ku ruhande ushyira ibindi bintu ku ruhande uzamura ijwi ryawe dufatanye guhamagara Imana anejejwe n'umuntu umwe wanditse ngo Imana ngo igi breaking a protocole n'ukuri Imana igi breaking a protocole Imana ijya iginyuranya ibyari bimeze nk'amategeko kugira ngo ubuzima bw'umuntu butabarwe Imana igi bikora Imana igi bikora Imana yakuri burengerazuba yakuri burasirazuba ikakuzanira icyaguhoza marira ikakuzanira icyagutera ishema ukagenda ni ishema ukagenda wemenye ntago Yesu yapfuye kugira ngo gusama umwuka wawe uhinduke umwana w'Imana uzatambuke utaruka imibabaro yose winaga mu ijuru arabizi kufite ubuzima hano ku isi arabizi kugihari arabizi ko hari ibyakunezeza ukagenda wemye hano ku isi inkomoko y'ibibi ni icyaha na satani niyo mpamvu dukwiriye kucyanga niyo mpamvu dukwiriye kuborozwa nacyo bibi byose bituriza n'ingaruka y'icyaha abatubabaza nuko baba bagiye mu byaha batabigiyemo baba abantu beza twaryoherwa ariko data ngo akomokaho n'ibyiza byose Imana nziza itunganye dont ziri parfait zinogeje nziza ngo nizo zituruka kwa data ntabwo akwanga satani ntakagushuke ngo aguhungira ku mana uburahugana kuko wumva n'Imana yagutaye abantu benshi bafite agahinda gakabije nuko batazi kwakira urukundo rw'Imana
abantu bafite depression abantu bafite agahinda gakabije gatuma agomba kunywa imiti rimwe na rimwe na doze bakomeza bakazizamura kuko iyo aramaze kumenyera intakimufasha nuko batarakira urukundo rw'Imana ruragukinguriye Imana yagukiza agahinda ku buryo bwose yamanuka mu mizi hani igihe umuntu agira agahinda atazi icyakamuteye kajya agira ngo ni ubyigira kajya agira ngo ni ubyitera kireba akavuga atse ko nta bibazo bikomeye nahuye nabyo Satani yacana hariho hose ariko imbabazi z'Imana ziri kumwe natwe kugira ngo itugirire neza tugirire neza tujye gusenga ujye kubivuga mu mazina inshuti ni data n'umwami ashobora byose yatubwiye ngo tuvuge imbabazi tuvuge n'imbaraga ze hari umuntu abo mwigishwa wa Yesu mwiza turaza kwasoma ku buzima bwa Petero ukaba umwigishwa wa Yesu mwiza ukaba umudisciple mwiza ukanyurwa n'ijambo ry'Imana ariko ukakina imibabaro yose ukibagirwa ko Imana mugendana atari umwarimu gusa ukibagirwa ko ari n'Imana y'ibitangaza n'Imana y'ibitangaza nagushaka abadisciple bishwe n'agahinda nagushaka abadisciple bashaka gukora ibyo gukiranuka no kuba mu ijambo gusa ariko ari indushyi mu mutima n'Imana iruhura n'Imana itabara n'Imana y'ibitangaza abagendanaga na Yesu nyuma yo gutubura imigati no kugaburira abantu benshi hasagukaga ibitebo ntekereza ko nta mwigishwa waburaraga ntekereza ko babitahanaga iwabo yageze kwa Petero Petero rero atangiye kumukurikira ageze kwa Petero ngo asanga nyirabukwa arwaye arwaye ubuganga cyangwa arwaye fievre cyangwa arwaye malaria akiza nyirabukwa wa Petero bigishwa nshuti z'Imana umaze imisi mushaka Imana murabizi tugira umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana ni nacyo kimba ku mutima ariko Yesu ni ukuri nagaranjwe ishinga no gukura kwawe gusa ko mu mwuka no kurushaho gusa nawe n'ibitwenge byawe byitayeho n'umunezero wawe witayeho n'impinduka ibifatika ayitayeho araruhura nge turi mego ndi hano kubirenge byawe uze kumubwira mu magambo yawe adasana yanjye atandukanyemo uze kumubwira mu mazina yabyo ubwire kuri kubirenge bye ari ushaka ndanyuza muri ke gusenga kuri microphone kugira ngo na usenge uburyo bwawe uzamura ijwi wirengagize uwo mwicaranye niba ari na fiance ujye ku ruhande umuhunge niba ari uvugane n'Imana yawe ushobora gupfukama ushobora kuba kuva waba utarasenga upfukamye wabyigira hano ushobora kuba utazi kuzamura ijwi wabitangirira hano ushobora kuba utazi kuzamura amaboko gutya wabitangirira hano Yeah.
Goraba ntago dufite isoni zo kukubwira ngo twaje turi iteraniro ry'abantu barushye ry'abantu baremerewe hano ntago twaje muri conference yindi ntago twaje mu nama zo kujya inama no gutanga ibitekerezo ahubwo twakuzana imiruho yacu twakuzana ibituriza twakuzana ibidutera gusuhuza umutima twakuzana ibiduhetamisha twakuzaniye ibyatwambuye ijambo twakuzaniye ibyasenye dignity yacu tugatakaza dignity tugatakaza ijambo tukabura ijambo mu rungano tukabura ijambo mu bandi bagabo tukabura icyubahiro mu bandi bagore tukabura ijambo mu miryango yacu nago dufite isoni mwami zo kubikuzanira yo twazanye bya bindi duhisha duhisha abantu mwami waba duhisha abantu kugira ngo batabimenya duhisha bene wacu kugira ngo batabibona twabizanye umugoroba byose uko byakabaye niwe waduhamagaye uravuga ngo abarushye n'abaremerewe nibaze abarushye n'abaremerewe nibagusangura baruhura nzanye imiruho y'uburyo bwose nzanye gushoberwa ku buryo bwose mbizanye imbere yawe mbizanye imbere yawe kandi kugira ngo bihasigare bihasigare mwami waba bihasigare mwami waba nkuzaniye gutinda kubyara wowe ukikiza tukugarutse imbere wowe urema imbuto mu nda z'ababyeyi tukugarutse imbere nkuzaniye gutinda gushaka gutinda gushakwa ayiwe bakaduha amazina imiryango ikatuvuga tukuzaniye icyo kimwaro n'izo soni wowe utanga abagabo urabafite mubera urabafite mubirabura urabafite wateguye ufite abahungu n'abakobwa bakubaha umaze iminsi utegura mwami turabagusabye turasaba ubukwe kuri iki gicaniro cy'abarinzi muri uyu mwaka wa 2023 mu izina ryawe Yesu niwe wavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine ntago hari Adamu yari kubimenya ntiyari kumenya ko akeneye uwo babana ariko ni umushinga wawe abakobwa bacu ntibazasaza badashatse abahungu bacu ntibazashaka bashaje bazashaka bagishoboye kubyenjoyinga gukikira abahungu babo n'abakobwa babo ndahamagara umugisha w'urusako aho uturuka hose ndawuhamagara umugisha utari umuvumo umugisha utari mwamaganya umugisha utarimo gusuhuza umutima
ndarema ubukwe ndarema gushaka amategeko yo kudashaka yatanzwe agatangwa mu miryango akubakwa mu isi yo mu mwuka uyu mwanya amategeko nesenya mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mu izina ryawe Yesu ndavuguruza ijambo ribi ryose ryavuzwe ku mukobwa ryavuzwe ku muhungu aho ijwi ryanjye rigera rimanukana imbaraga zo kumenagura uwo muvumo n'uwo mugosi mu izina rya Yesu ndavuga gukikira abahungu n'abakobwa uko babyifuje mwana uko babyifuje uko babyifuje abifuza kubyara abana bane abifuza kubyara batatu abifuza kubyara babiri abifuza kubyara ikindi gitsina byose urabifite mwami w'abana byose urabifite ufite abakobwa n'abahungu igituma tugaruka huri nuko twabonye ukikiza abagore nyuma y'imyaka nuko twabonye uhabagabo imbuto munda nyuma y'imyaka nuko twabonye ukiza ku gahinda twarakubonye dufite ibihamya dufite abahamya dufite abagore n'abagabo muri iki gihugu wakikije nyuma y'imyaka myinshi barahari mwami muri iyi nzu imbuto zo munda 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 ubushobozi bwa kigabo bugarukaho bwatsakaye rama sandaraba sekeremese rima sandarobos ubusima hagati y'abashakanye aho bwatakaye bugaruke bugaruke uyu mugoroba ibintu bihinduke iri joro bihinduke bihinduke mu cyumba cy'iwabo bihinduke mu rugo rw'iwabo bihinduke mu muryango we bihinduke mu miryango ya bene wacu bihinduke mu miryango ya bene wacu bihinduke mu bavandimwe bacu bihinduke muri za nshuti zacu tuziranyeho bihinduke no muri babandi tutazi aho ijwi ryacu ribasha kugera witwa Jehova Rafa niwe utubabarira gukenerwa kwacu kose kose ukadukiza n'indwara zacu zose ugakura ubuzima bwacu mu rupfu ukabukura muri rwa rwobo ukavuga ngo nitubeho tukongererwa iminsi yo kubaho ndavuga amagara mazima mu ngingo zose ndavuga amagara mazima ndavuga amagara mazima kuva ku mutwe kugera ku birenge umuriro wawe utambuke mu magufwa arwaye utambuke mu ngingo zirwaye umuriro wawe umuriro wawe umuriro wawe umuriro wawe imbaraga zawe zikiza imbaraga zawe zizura zimanuke ku bacu barwaye aho bari hirya no hino n'abari hano zimanuke ku bana barwaye uri Imana yaremye ubwonko uzi kubushyira ku murongo ndavuga gukira ku bana barwaye igitsure ndavuga gukira ku bana barwaye autisme ndavuga gukira ku ndwara tutaramenya amazina yazo niwe wabumbye ingingo zitugize niwe ubasha kuzishyira ku murongo isi n'ibiyuzuye n'ibyawe mwami ijambo ryawe ryaratubwiye ngo uyu sonza ntiwarinda kutubwira kuko ubutunzi amatungo yose ayibirara mu ishya ayibirara shyamba yo mu misozi yose n'ayawe isi n'ibiyuzuye n'ibyawe ufumba turi igipfunsi cyawe ugahaza kwifuza kw'ibintu na nkasuka uko abantu waremye mu ishusho ryawe ijambo ryawe rirambwira ngo se kw'igishwi kimwe kigura amafaranga abiri gusa iyo kiguye hasi ko bimenya na nkasuka umwana w'umuntu ndavuga umugisha mwami w'abantu ndavuga umugisha umugisha w'imirimo umugisha mu bucuruzi umugisha mu kazi gukingurirwa imiryango yo gukora mu izina rya Yesu dosiye ze nizigire igikundiro dosiye ze nizigire fave dosiye ze nizimurwe n'abamarayika abamarayika bazishyira ahagaragara abamarayika bazibutse izina rye ryibukwe izina rye ryibukwe izina rye ryibukwe mu buryo bw'igitangaza tuzagaruka hano kugushima no kugutangira intahe tuzabikomeresha abandi tuzabibwira abazaba bacogoye uri Imana ibeshaho uri Imana ibeshaho
mibare yawe itandukanye n'iyacu. Ntiwigeze ubura kugira, ntiwigeze ubura ukura, ntiwigeze ubura kugenza. Watungishije ubwoko bwawe Imana mu butayu imyaka 40, igikondo cyo mu ijuru kitarareka guteka, niba haba n'igikoni, ariko warabagaburiye kugeza igihe bagereye Kanani. Urabifite, urabifite, ufite ibyo kurya mu bubiko bwawe, ufite imyambaro mu bubiko bwawe, ufite amafaranga mu bubiko bwawe. Reka umugozi w'imyenda ucikagurike. Uburetwa butuma umuntu ahora yizengurukaho, yizengurukaho, ashaka gukora ngo yiteze imbere, agafata kredi ngo atere imbere. Ari ugutera imbere mwama, atari no kuryoshya, bikanga bikagarukaho yatangiriye. Uwo mugozi wo kwizengurukaho ucika uyu mugoroba mu izina rya Yesu. Ahirwe, ahirwe, ubuzima bwe buhirwe, ubuzima bwe buhirwe, ubuzima bwe buhirwe. Warasezeranye mwama w'abantu uzaduha umugisha, uzaha umugisha imirimo y'amaboko yacu. Shamu gero vango ni tuvuge ko bakiranutse bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko ya. Waravuze ngo isi kiriho ibiba n'isarura bizahoraho. Umugisha babibye, umwanzi akanyaga umusaruro ntibasarure. Baho umugisha mwana. Baho umugisha. Uhindure, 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 uhindure. Yuranye ibishye. Turahamagara mwami, turatwikurura. Ubwenge bw'abacu bwatwikiriwe. Ijambo ryawe rero tugira ngo intwaro zacu si nk'iz'abantu. Waduhaye ubutware, uduha ubushobozi bwo gufatamira ibitekerezo tukabigomororera Kristo, tukabiguha Data. Turafatamiri ibitekerezo by'abahungu baheze mu rumogi, ibitekerezo by'abakobwa baheze mu tubari. Turafatamiri ibitekerezo by'abagabo bataye amago yabo. Turafatamiri ibitekerezo by'abagore bazerereye, bataye imiryango. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, ubwenge buzima bubagarukemo, ubwenge bwabo butwikururwe mu izina rya Yesu. Ibikorwa by'umwanzi uyu mwanya byambura imbaraga, byamburwa imbaraga ku buzima bwabo, ku buzima bw'abacu, abo dufitanye isano y'amaraso, abo dufatanye igihango, aliyanse y'urushako no gushakana, abo mu miryango, inshuti zacu za bugufi. Ubwenge bwabo butwikururwe mu izina ryawe Yesu. Ubwenge bw'ababyeyi bataye imiryango, bataye abana, badahagaze mu nshingano, uyu mwanya butwikururwe mu izina ryawe Yesu. Suka imbabazi mu mitima mwami yabatakaje izo mbabazi, yabatakibategereje. Reka ngusabe, ntagire ikintu na kimwe urekura mu bintu uzi neza ko byari byiza wahawe n'Imana. Ibintu uzi neza ko ari byiza, ntagire ikintu na kimwe urekura. Wirekura abana bawe, wirekura umugore wawe, wirekura umugabo wawe, wirekura n'ubuzima bwawe, ngo uvuge ngo nibyo, n'ubundi nubwo nataha iki gikisi giye cyo gutaha, sicyo giye cyo gupfa. Ese urumva warakoze ibyo wagombaga gukora byose? Wigira ikintu na kimwe urekura, uzi neza ko wari warahawe n'Imana. Wikirekura, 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 wikirekura. Isi yo mu mwuka irireyera inshuti z'Imana, isi yo mu mwuka irafatika, siyo mu mwuka niy'ukuri. Imana ikorana natwe na Satani yajya kutubasha, akorana n'ibitekerezo byacu. Niyo mpamvu urugamba rukomeye gutsinda ari urwo mu mwuka. Niyo mpamvu ukwiriye kugira ijambo ry'Imana rigwiriye muri wowe, kugira ngo rivugurure imitekerereze yawe, ntiwakire ibinyoma bya Satani. Wirekura ikintu cyose cyose uziko cyavuye kuma. Umugabo yaba yamaze imyaka ingahe yaragiye, wimurekura. Umugore yaba yamaze imyaka ingahe yaragiye, wimurekura. Umwana ntuzi niyaba, wimurekura. Wirekura, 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 wibirekura mu mutima wawe, wibirekura mu bwenge bwawe. Ni wowe Imana izakorana nawe urugamba rwo mu mwuka ukarutsinda. Wirekeraho kwizera, wirekeraho kwiringira, wirekeraho kwizera ko izo ndwara zagenda, wibirekeraho. Data turagushimye, Data tuguhaye icyubahiro. Twakiriye iyo mitima, imitima y'imbabazi,
yo kubabara abagabo bazaba bagarutse, yo kubabara abagore bazaba bagarutse, yo kwakira abana bazaba bagarutse, imitima itarekuye, itarekuye imigambi myiza, itarekuye ibyiza dufitiye, imitima itarekuye, imitima itarekuye, imitima itarekuye, imitima itegereje ibyiza, imitima itegereje kwibona nta ndwara nimwe ari mutaraga atararira ibinini, imitima, imitima, imitima igundira ibyiza waduhaye, imitima igumana imigambi yawe, imitima itarekura ibyo dutekerezaho, nibyo wibwira kutugirira mwami, imitima itarujugunya abavandimwe babaye babi, imitima itajugunya itarekura abavandimwe batubanya abarozi bakatujyana mu bupfumu, imitima itabarekura kuko nabo bakeneye imbabazi zawe nabo gukizwa, nabo gukizwa. Yesu agutiza umutima we. Yesu dutiza umutima wawe. Tu umutima umeze nk'uwawe. Tu umutima umeze nk'uwawe. Tu umutima umeze nk'uwawe. Bona ubw'Imana buri kumwe natwe. Bona ubw'Imana buri kumwe natwe. Neza y'Imana ntitureka. Kwiye kurenga urwo rwego. Kwiye kuharenga. Kwiye kuharenga. Yesu arifuza gukorana nawe. Yesu duha umutima umeze nk'uwawe. Duha umutima ushobora kubakunda. Gukunda bene wacu batubabaje. Duha umutima ushobora gusengera. Gusengera abakeba. Duha umutima mwami, duha umutima ushobora gusengera abarozi b'iwacu twamenye, duha umutima mwami, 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 duha umutima mwami. Reka twongere dufatane dusenge. Ibigukundire ubufite umuntu ukozeho. Jambo ry'Imana riratubwira ngo uko data yatumye Yesu niko natwe twatumwe. Uri intumwa mu cyimbo cya Kristo. Dukoranaho kugira ngo tugire contact twakire izo mbaraga z'Imana, twakira uko gukora kw'Imana. Twifuza gukora isengesho ryo mu mutwa. Ubutware bwawe burushaho kuba hejuru y'ubw'abakozi ba Satani, ukurushaho kugira umutima nk'uwa Kristo. Ntabwo Imana yaguhishurira intambara zose z'umwuka ugira n'inkomoko yazo, kuko utabasha kubyihanganira. Kuko bitugora, igende tumenyeshaho gake. Kandi rimwe na rimwe na gake wamenye karagusenya, aho kugira ngo urwane intambara y'umwuka ukarwane intambara y'umubiri. Igihe kimwe namenye umurozi kandi wa bugufi kandi wari ubabaje ubuzima bwanjye, ariko kandi yari umubyeyi nawe yari afite abantu. Avuga ariko Mana, kuki ushobora kwemera ibintu nk'ibi bigafata iyi myaka yose? Mana iranyigisha irambwira ngo abana be baramukeneye, nubwo ari umurozi abana be baramukeneye, bakeneye gukora agatunga abana be, abana be bakeneye gutaha basanga mama bavuye mu ishuri. Mana, mbabazi zayo zirenze izacu. Kuva uwo munsi umutima wanjye urakira kandi uracya, ndamukunda kandi cyane. Kandi nizeye ko Yesu azamuha agakiza. Mana ni Imana. Nta muntu wabyukana gushaka kuroga. Aba yarakiriwe n'amaboko mabi.
iyo uvukiye mu maboko mabi ukagira ibyago ukagira nka mama mubi ufite ishyari biroroha kukujyana mu bapfumu biroroha gukingura umuryango w'uburozi biroroha aba yarakikiwe yarakiriwe n'amaboko mabi akagira umutima w'ishyari ishyari ni ribi ishyari rya ngo umuntu ntacyo ntacyo atenda kutwara ibyanye ngo bibibye ariko ishyari ni ribi ishyari n'umuryango satana akoreramo abarozi rero dufite hirya no hino nabo sibo ahubwo bakiriwe n'amaboko mabi atari mu rukundo bakura batyo bihinduka uruhererekana abo nabo Yesu yarabaziye ntugira ngo twakizijwe ngo kuko tutari abarozi natwe twarabo kurimbuka ushobora kuba utararoze utaragiye mu bapfumu ariko nawe wari wo kurimbuka nkuko nawe yari wo kurimbuka Yesu yarabaziye kandi igihe wongwa Imana yampaye isezerano ko azakizwa neza ndabitegereje ntabwo yambwira benshi kuko hari aho yasanga umutima wanjye utabasha kubyihangana biragora umuntu utacyeka usanga burya ni intumwa ya Satani bivuna umutima ariko bimwe mu bidushyira hejuru mu mbaraga z'umwuka mu butware bw'umwuka ni ukurushaho gutunga umutima nk'uwa Kristo ukarwana urugamba rw'umwuka gusa nta rw'umubiri mwacitse mu miryango yanyu nimugaruke mu miryango yanyu nimugaruka mu miryango yanyu kuko no kujyayo kwacu hari icyo kujyana niko ko Satani arakora n'ubu twasengeye mu kirere kiremereye bamwe muri mwebwe mwahuye n'ibitero bitandukanye twasengeye mu kirere kiremereye ibi bintu abarokore bavuga ngo imyuka yo guhora ariko ko bibaho ariko ikibazo ni uburyo tubyitwaramo Yesu wacu abirusha imbaraga ntagukwiriye gutinya inzu y'abarozi ntukwiriye gutinya kujya mu bukwe bw'abarozi ntukwiriye gutinya kujya mu kiriyo ntukwiriye gutinya kujya kwa bene wanyu kuko iyo ugiye ugenda ujyanye ubuntu bw'Imana bibasigira ikibuga jyana urukundo rwinshi jyana imbaraga z'umwuka ibintu bihinduke genda usenga udasengeshwa n'ubwoba ugenda urema ibintu bishyashya Satana afite abakozi kandi ararokirita ariko Imana iduha agakiza yatugize abakozi ba itugira intumwa mu cyimbo cya Kristo yo tuje tuza tuzanye ubuntu aho tugeze tuza tujyanye umugisha kwitinya bimwe mu bidutindaho dusengera bigatinda kugenda no kugira ngo Imana itoze amaboko yacu kurwana icyaza amaboko yacu mu mwuka twigishe kurwana duhindura abarwanyi mu bwami duhindura abantu batababa ikisha no buri kantu kose batagira ubwoba bwa buri kintu cyose abantu bibiharamagara bavukira mu kurwana intambara nyinshi mu gutsinda mu buhamya nuko intwari zo kwizera zivuka atari umuntu Satani akanga gatoya ugahita uryama kiyorose akeshe dutangiye ibihe byo gusenga bemeze nko gukoza agati mu ntozi ibintu byose bigahita bishinyika ugahita ugira ubwoba bwo kuzongera gusenga uyu nicyo gihe cyo gusenga ahubwo icyo gihe cyo gusenga kuko Satani abagira ngo akuvangavanga intambwe ari ugiye gutera niyo rumaze gutera usubira inyuma benshi bahita barekeraho ibyo ntangiye gusenga ari guhaza ibyo ntangiye gusenga twese nuko yagiye atugenza kugeza igihe twamunaniriye kera afite umwana mutoya wanjye w'ubucuru uko nafataga iminsi yo gusenga ahita agarwara nagambirira kujya mu masengesho agahita arwara akagira krize ya sima agasemeka nabireka agakira bukeye ndavuga nti nonono ngiye kumusiga asemeka bukeye icyo gitero Satani asanga niki kimfata iki gikora umwana arakira ni muzima na bugingo n'ubu Imana ariyo kwizerwa witinya ko yakojeje agati mu ntozi witinya ko yabivangavanze uzanesha uzatsinda ukomeze mu mwami Data turagushimira ubutwari n'ubushobozi waduhaye turagushimira ko watanze Kristo ku bwacu abantu banjye bajyaga burira hariya babyibagiwe mwurire mwihuse agira burira hariya bafate kura muri imbere ndagushimira ubutware waduhaye ndagushimira ubushobozi waduhaye ndagushimira imbaraga waduhaye ndagushimira abo watugizebo muri Kristo Yesu ndagushimira ndagushimira amaraso wamennye ku bwacu ndagushimira ikimenyetso cy'amaraso kituriho watugize ubwoko butavumika
watugize abadahangarwa kubw'amaraso yawe amaraso yawe yatubereye umutamenwa amaraso yawe aradukingiye umuriro wawe uratugose imbaraga zawe ziratuzengurutse warakoze mwami w'abami warakoze mwami w'abami ubwo twabyarwaga n'imbuto itabora warakoze mwami w'abami ijambo ryawe ryarambwiye ngo se waduhaye kristo ari icyo watwimana nawe warakoze mwami w'abami warakoze gutanga kristo ku bwacu uyu munsi turi urubyaro rushya rutakibarirwa mu masekuruza y'iwacu watugize ibyaremwe bishya ngo abari muri kristo yesu nta teka bagicirwaho watugize urubyaro rushya ibya kera wabishyizeho iherezo ibintu byose byahindutse bishya duhagaze muri ubwo butware waduhaye mwami w'abami turavuguruza itegeko ryose ijambo ryose ryatinze ku buzima bw'abana bawe ritagombye kubatindaho mu izina rya yesu ijambo ribabuza gutunga umugisha ijambo ribabuza gutunga amahoro ijambo ribabuza gutera imbere itegeko ribi ryashyizwe ku buzima bwabo rivuga ngo ntibazatunganirwa ubwonko bwabo ntibuzakora neza ntibazakikira ku gihe ntibazagira umugisha mu biganza byabo iryo tegeko ndarivuguruza mu izina rya yesu kirisito w'i nazareti ndabavugaho umugisha no kugirirwa neza itegeko ribi ryashyizwe ku buzima bwabo rikavuga ngo ntibazashaka rikavuga ngo nibanashaka bazaruha yego bazaganya iryo tegeko narivuguruza mu izina rya yesu kirisito w'i nazareti bazashaka bazakundwa bazakundwakazwa bazatwita bazabyara bazakikira abahungu n'abakobwa bazashagarwa bazambara agatimba bazitwa abatoni bazitwa abanyamugisha bazitwa abahiriwe generasiyo zizabita abahiriwe imiryango y'iwabo izabita abahiriwe tegeko ribi ryashyizwe ku buzima bwe ngo aho se yaguye naho niho azagwa uko yabyaye hanze niko azabyara hanze uko yagize abagore benshi niko azagira abagore benshi ndavunagura iryo tegeko mu izina rya yesu iyo umuntu ari muri kristo yesu aba abaye icyaremwe gishya ibya kera biba bishize azubaka urugo rwe azagira umugore umwe azabyara abana ku mugore we mu izina rya yesu ntazazerera ntazarorongotana ntazaruha ibyo azakora bizamubera byiza aragira umugisha mu mirimo y'amaboko aragira umugisha aratunganirwa ntabwo azakenyuka azarama azisazira azasaza gukorera azasaza kubaha azasaza kubahisha azarera abana be azakikira abuzukuru ntazakenyuka uwo mugozi wo gukenyuka tuwuciye umunsi mu izina rya yesu uciwe burundu azarangiza ibyo yagombaga gukora azakora ibyo yari yaragenewe gukora byose ntazamugara ntazicwa n'indwara azasaza tegeko ribi ryashyizwe ku miryango yacu ngo nta waba uzakizwa nanakizwa ntazakomeza urugendo iryo tegeko ndihinduye ubusa mu izina rya yesu ikigoyi kiracitse natwe turakize turakizwanya n'abacu turakomerera mu rugendo turahinduka ubwoko bwarazwe gukorera ima ubwoko bw'abatambyi b'ubwami ubwoko bwejejwe ubwoko bukorera imana mu nzu y'imana ubwoko bwakuwe mu bigirwamana ubwoko bwakuwe mu ndaro ubwoko bukorera imana mu rusengero ubwoko butura imana amaturo ubwoko buramya imana ubwoko busaza bukorera imana
Ndagushima mwa wayicyubahiro ushize hejuru zina ryawe niryubahwe zina ryawe nirishyirwe hejuru turazamura ibendera ryo gutsinda turazamura ibendera ryo kunesha turamamaza gukomera ku izina ryawe turamamaza ubumana bwawe turavuga gukomera kwawe Kristo izina ryawe rishyirwe hejuru iwacu rishyirwe hejuru mu miryango yacu rishyirwe hejuru muri iki gihugu rishyirwe hejuru mu miryango y'abanyarwanda izina ryawe rishyirwe hejuru mu mitima yacu rishyirwe hejuru mu buzima bwacu ndagushimira amaboko yawe adufashe ndagushimira amaboko yawe ataturekura si kubw'imbaraga n'amaboko nk'uko watumye kuri Zerubabeli nk'uko Zerubabeli yatangiye uwo murimo wo kubaka urusengero ni nako amaboko yazawusoza kuko atari kubw'imbaraga n'amaboko natwe mwami uyu mugoroba tubwira ko atari kubw'imbaraga n'amaboko ahubwo ni kubw'umwuka wawe mwuka wawe ujya wambutsa umuntu ibikombe mwuka wawe ujya utera umuntu gusimbuka imisozi mwuka wawe ujya urenza umuntu hatagombaga kurenga umwuka wawe ujya ugeza umuntu hatagombaga kugera umwuka wawe ujya utera umuntu gusimbuka umwuka wawe ujya wihutisha umuntu agasimbuka ubukererwe agasimbuka gusibira agasimbuka uruzerero umwuka wawe ujya utumbagiza abantu umwuka wawe ujya utwambutsa umwuka wawe ujya utwihutisha umwuka wawe ujya wakiserera ubuzima bwacu tugasimbuka ibikombe uri ukwizerwa wandika ijambo ryawe mu mitima yacu mwana wandika ijambo ryawe mu mitima yacu kugira ngo ukureba bari ko tureba uko ukora mwami ukurema ibintu kubigena abari byo dufata andika ijambo ryawe mu mitima yacu ntihinyura ijambo ryawe andika ijambo ryawe mu mitima yacu andika ijambo ryawe mu bwenge bwacu turagushimira inyota uremye kugaruka mu byanditswe kuko ibyo ukirisha bitandukanye n'ibyo twebwe dutegereza wabwiye umugaragu wawe Gideoni ngo najya kuri urwo rugamba ntazitwaze inkota ntazitwaze amacumu ngo azitwaze ibibindi kandi ibyo bibindi nabyo ntago byari ibyo gutera abanzi babo ngo nibagera ngo mu rugerero rw'abanzi babo ngo ibyo bibindi bazabikubitane bimeneke intwaro zabo zari ubupfu intwaro zabo zari ubuswa uko ni kudutabarira mu bupfu bw'ibibwirizwa ngo bageze mu rugerero rw'abamidiyani ngo bekubitane ibibindi birameneka abazunguzi muri ngo abanzi babo ubwabo batangira kwicana intwaro zawe zitandukanye n'izacu imigirire yawe itandukanye n'imigirire yacu uri uwo kwizerwa uri umunyakuri byuvuga urabikora uhora inyuma y'ijambo ryawe kugira ngo urisohoze ntabwo ubeshya ngo nuko bamaze kubohesha Yohani Yesu ajya i Galilaya avuga ubutumwa bwiza bw'Imana ati igihe kirasohoye ubwami bw'Imana buri hafi nuko mwihane mwemere ubutumwa bwiza anyura iruhande rw'inyanja y'i Galilaya abona Simoni na Andereya mwene se barobesha urushundura mu nyanja kuko bari abarobyi Yesu arababwira ati nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu uwo mwanya basiga inshundura baramukurikira yicumye imbere ho hato abona Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se nabo bari mu bwato bapfundikanye inshundura uwo mwanya arabahamagara basiga se Zebedayo mu bwato hamwe n'abakozi be baramukurikira ntabwo ndibwigishe ndasoma gusa ngo nuko bamaze kubohesha Yohana
Yesu ajya i Galilaya avuga ubutumwa bwiza bw'Imana. Yohana yari umuntu wa bugufi, ikindi yari mubyara wa Yesu, ikindi yari integuza. Ndahamya ko n'urupfu rwe rwanyeganyeje umutima wa Yesu, Yesu nk'umuntu. Ngo bamaze kubohesha Yohana, Yesu arakomeza akomeza umurimo. Ndagira ngo utegereje ineza y'Imana nturekeraho. Nturekeraho gushaka Imana. Nturekeraho ibyiza Imana yamaze gushyira mu mutima wawe. Nturekeraho umuhati Imana yashyize mu mutima wawe. Iki gice kirimo imirimo y'Imana myinshi. Ngo igihe kirasohoye, ubwami bw'Imana yakomeje kuvuga ubutumwa bwiza. Abwira abihana ngo nibihane bemere ubutumwa bwiza. Akomeza iruhande rw'inyanja ahamagara abo yahamagaye abigishwa be, ahamagara Simoni ariwe Petero, ahamagara na mwene se Andreya. Barubeshaga urushundura mu nyanja kuko barabarobye, barahindukira baramukurikira. Arababwira ngo nimunkurikire, nzabagira abarobyi b'abantu. Uwo mwanya basiga ishundura baramukurikira. Nturekeraho gukurikira Yesu nubwo ufite iby'umutegerejeho, ariko ntureba ibintu ngo ubure Yesu. Ngo yicumye imbere ho hato abona Yakobo mwene Zebedayo na Yohana mwene se, nabo bari mu bwato bapfundikanya inshundura. Uwo mwanya arabahamagara, basiga se Zebedayo mu bwato hamwe n'abakozi be baramukurikira. Bagera i Kaperinawumu, nuko isabato, nuko ku isabato yinjira mu isinagogi arigisha. Batangazwa no kwigisha kwe, kuko yabigishaga nk'ufite ubutware nta se n'abanditsi. Mu isinagogi yabo harimo umuntu utewe na dayimoni. Arataka cyane ati, duhuriye he Yesu w'i Nazareti uje kuturimbura? Ndakuzi uri uwera w'Imana. Mu minsi yo gusenga tuba twiteze gukora kw'Imana. Protokole no gutondekanya ibintu ku murongo ni byiza, numva nanjye mbikunze, ariko iminsi yo gusenga ni iminsi yo gushyira ibyo byose hasi. Yesu yageraga ahantu rimwe na rimwe protokole zarapfaga. Iteraniro rye ryari ririmo gutaka, ryari ririmo ibintu bimeze nko kwica gahunda. Mu minsi yo gusenga tuzi imbere y'Imana dushaka Yesu wenyine, tumushaka kuba mu iteraniro ryacu. Niko kuturiga, turitoza kuba bigishwa, biradukwiriye. Ariko muri iyi minsi yo gusenga ujyuza urangamiye Yesu wenyine, ni umunyembaraga. Kandi ibi bitangaza bye byakomeretsaga bamwe mu bakunda gahunda, kuko bavuga ngo ibintu ninzaduka, ibi ni ibiki yadukanye, kwajya gakora ibintu biri ku murongo, ibi ni ibiki yadukanye. Ngo batangazwa no kwigisha kwe, kuko yabigishaga nk'ufite ubutware nta se n'abanditsi. Urumva mu isinagogi habonekamo urusaku, umuntu utewe na dayimoni arataka ati, duhuriye Yesu w'i Nazareti uje kuturimbura? Ndakuzi uri uwera w'Imana. Yesu aramucyaha ati, hora muvemo. Dayimoni aramutigisa ataka ijwi rirenga amuvamo. Bose baratangara barabazanya bati, ibi ni ibiki? Ko ari imyigishirize y'inzaduka, mbega uburyo ategekana ubutware n'abadayimoni nabo baramwumvira. Turabishaka bifatika mu buzima bwacu. Uyu Yesu ntigeze ahinduka. Imana y'ibitangaza yabasanze baroba, arabahamagara, akomereje imirimo mu rusengero, aho twakwita mu isinagogi, aho twagereranya n'urusengero. Yesu wacu yakora uri iwawe, yakora turi hano mu nzu y'Imana, yakora umupfukamiye muri mwenyine. Ntabwo yigeze atangirwa n'ikintu icyo ari cyo cyose. Bakomeje gutangarira imyigishirize ye, barakomeza ngo umwanya inkuru ye yamamara hose mu gihugu cyose gihereranye n'i Galilaya. Bamaze gusohoka mu isinagogi, bavuye mu isinagogi bajyana na Yakobo na Yohana mu nzu ya Simoni na Andreya. Ubwo nyirabukwe wa Simoni yari aryamye arwaye ubuganga, nuko bamubwira ibye, araza amufata ukuboko aramubyutsa, ubuganga bumuvamo arabazimanira. Nimugoroba izuba rirenze, ntibyagarukiye aho, bitangaza byarakomeje. Nimugoroba izuba rirenze, bamuzanira abarwayi bose n'abatewe n'abadayimoni. Abo umudugudu wose bateranira ku irembo, akiza benshi bari barwaye indwara zitari zimwe. Yirukana abadayimoni benshi, ntiyabakundira ko bavuga kuko bari bamuzi. Haleluya. Dutaha ndagira ngo utahane kongera kwizera Imana y'ibitangaza. Imana y'ibitangaza. Haleluya. Imana y'ibitangaza. Imana yaduhaye ubwenge, niko turabukoresha, hari aho butugereza, ariko ukeneye kongera kwegerana n'Imana y'ibitangaza. Igarure bugufi bw'umutima wawe, ongera uyihanga amaso nk'Imana ishobora byose. Imiruho yuzuye mu isi itumye abantu bayoberwa Imana y'ibitangaza, ariko Imana ntigeze ihinduka. Imana ibahe umugisha. Murakoze gusenga, tuzakomeza ku munsi w'ejo. Reka duhaguruke dusenge, hanyuma dutahane n'Imana y'ibitangaza. Yahamagaye ba Petero kugira ngo bayikurikire,
niyiduhamagarira gukizwa niyiduhamagara mu mihamagaro itandukanye ariko ntigarukiraho ntabwo ibahamagarira gukizwa turabikwifuriza ndetse niba utarahaye Yesu ubuzima bwawe uze dusigarane hano imbere Sandra gufashe gusenga Yesu yarabahamagaye koko bahinduka abigishwa be baramukurikira aba intumwa ze ariko ntibyagarukiye aho baratashye bagera no mu rugo asanga hari ikibazo kiri mu rugo rwa Simoni rwa Petero na cyaragikemura amukiriza nyirabukwe ntabwo Yesu yaguhamagaye ngo umuririmbye gusa umuvuga butumwa gusa menye bibiri bifate mu mutwe bigarukiye aho nibibazo biri wawe abyitayeho inkuru ze zaramamaye amaze gukiza nyirabukwe wa Petero urumva muri karitsi hose barabimenye bazana barwayi bazana barimo amadayimoni bazana arakomeza arakiza arakiza ikigoroba cyose datarambira kongera gushimangira mu mutima wawe kwizera Imana y'ibitangaza kuraha kadomo washyize akadomo gakureho siko bizahora wamutegereza siko bizaba ntabwo bizahura niyo sura bifite ni Imana ibitangaza abamutegereza ntibakorwa n'isoni wahari kurira kwararira umuntu ariko Imana igeza n'igitondo cy'impundu ngira utegereza igitondo cy'impundu ku buzima bwawe ngira wizera Imana itari mwarimu gusa Imana ibitangaza Imana yaremye igitangaza aho utakigitegereje Imana yaremye igitangaza wowe wagendanaga n'Imana mu buryo bwiza bw'ikinyabupfura bwa logique nabyo ni byiza bituma umuntu amera nka hari imfura rwose akagira ingeso nziza ariko wowe wagendanaga n'Imana muri ubwo buryo Imana irifuza kugutangaza igacanganyikisha logique zawe ikakurenzaho ubwenge bukugeza ikakurenzaho diplome zikugeza igaseruka ukayibona nk'Imana ibitangaza bikagusaza Hari abantu beza babanye n'Imana neza mu buryo bw'ikinyabupfura ariko Imana irenze ikinyabupfura irenze aho ubwenge bwacu bugeza Hari abantu b'abakristo beza ariko bagendanye n'Imana aho ubwenge bwabo bugeza gusa aho diplome zigeza n'ubupfura barabusanganywe n'ingeso nziza barazisanganywe ntiwapfa no kubabona aho umugayo baragerageza basanzwe bitwararika bamwe muri bo uko bitwaye ni nako bitwaraga bataranakizwa bari abantu bameze neza ariko Imana y'ibitangaza irifuza kwivanga mu buzima bwawe ukayimenya nk'Imana y'ibitangaza idakora nk'uko abantu bakora irenza abantu bageza turagushima Data muremyi w'ijuru n'isi turagushimira ko hamagaye abigishwa bawe basanze ku nyanja bazenguruka hirya no hino ko niko waduhamagariye agakiza uratuzana udushyira mu rugo rwawe ntiwagarukiye aho ngaho wakomejanye na ba Petero bari bazi kuri umwigisho usanzwe ugeze mu rugo iwabo basanga n'indwara ukora ku maboko abantu bagakira wita ku bibazo byabo ukemura ibibazo byabo wasangaga baraye baruba babuze icyo bafata ukababwira uko bafata ifi baragenda barumirwa basanga uri Imana iteye ubwoba imiyaga yabateraga ubwoba bazi ko bagiye kurohama ukavugana n'umuyaga bakongera bakumirwa bakavuga ngo uyu ni muntu ukivugana n'umuyaga reka witeka Imana nyiringabo wewe wavuze ngo imbaraga n'imbabazi zawe ziratubanjirije muri iyi minsi reka iby'imbaraga bikomeze gukoreka mu buzima bw'abana bawe bongere bumirwe batangashwe n'imirimo yawe bongera bumirwe batangajwe n'ineza yawe ubarengereza aho bagejeje basabanya guhora ku ngoma ubatunguze neza ubatunguze ibitangaza babazi zawe zibazenguruke baryoherwe n'urukundo rwawe bakira amahoro ari muri wowe mwami mwiza urakoze papa urakoze kwabanye natwe nanondo urakoze kwaturemeye umugoroba wo kuba imbere yawe yamiruho yose twisize ku birenge byawe dutahanya amahoro utanga dutahanya ibitotsi utanga dutahanya ibitwenge utanga dutahane kunyurwa utanga dutahane gukira utanga dutahanya ibiva mu biganza byawe mwami w'abami miruho yacu twisize ku birenge byawe urakoze papa cyubahiro cyose nikikugarukire mu izina rya Yesu dusenze amen mani bahu mugisha mani bagirire neza murakoze gusenga tuzakomeza kandi tunasoze ku munsi wejo uzatumira abandi